noneho abaganga batangira kwibaza se umuntu uri kuruka amaraso nta ibyinize bite se kuri accident bajya banwira ati baragiye bakora accident umuntu akaba yanywa yundi gutyo yaviye cyane nta wabimenye ntangira kugira ibitekerezo nyine biri negative byinshi by'ubwoba ariko uko babona case yanjye rukuntu ngena ni nko gatatu muri barembye cyane batangira kubona ubwo abandi babiri barashyize imbere yanjye ntago ari barembye cyane bangarukaho kubera oxygen arapumbaga buri mwanya rikomanuka baravuga ati uyu muntu rero birakaze ari ku cyumweru kwa muganga muvuma ari nkiye aba expert babaruhutse avuga ati nuko mujyana Faisal Faisal bara telefone tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuruyenzi Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro aho uri hatandukanye ku isi ikaze ku Isimbi TV nizere yuko umeze neza niba utameze neza nawe ufunguye video ndakubwira ngo komera ihangane ku isi niko bigenda umunsi umuntu ari mu bihe byiza ejo bikaba bibi nagiye iremera gusura uyu mugabo mubona hano imbere yanyu twamusanze mu kazi araza kubabwira byinshi bitandukanye ku buzima bwe story ye nzi neza ko bikimenyekana kuva kera yakoze abantu ku mutima kubera ku mutwe dusanzwe tumuzi nk'umukinnyi wari ukomeye cyane mu gihugu ariko aza kugira impanuka ibintu biba bibi cyane ariko nyuma nyagasani yaramushoboje hari ubundi buzima ari kubaka meze neza yandaho sabe bazi izina ryawe rimwe cyane ariko hari amazina umuryango waguhaye sinzi ko naryo ushobora gusanga ari ry'umuryango benshi bazi Meshack amazina ni Meshack Rwankungu niyo mazina yombi ari ku irangamuntu ndumva ari ibyo nibyo ngibyo uri muntu ki rero Meshack ndi umusore w'imyaka ndi kuzuza 29 mbere hari story ya mbere hari ubu ngubu ni Meshack ufite amateka agiye atandukanye wakinaga muri iyi ekipe mbere y'uko impanuka iba nakinaga muri KBC Kigali Basketball Club benshi wenda mwagiye mubibona cyangwa se mwari mumuzi ariko nyine nguyu asigaye yicaye mu igare niko ubuzima bugenda igihe kiragera nyine ibihe turimo bigahinduka tukajya mu bundi buzima nk'uko igihe kigera umuntu agapfa igihe nacyo kiragera ubuzima bugahinduka ubwari bwiza bukaba bubi twamusanze ku kazi aho yashinze salo yo kogosha araza kudusobanurira neza ukuntu imeze reka tubanze kuri story ye y'ubuzima bwe kugira ngo tumenye impamvu yakoze iyi salo yari umuntu uri mu yindi kariya ariko ubu ngubu ari muri kariya nanone atahisemo icyo gihe ariko yahisemo nyuma y'uko ubuzima buhindutse Meshack ugiye kutubwira ubuzima bwawe uko byagenze wari umusore umeze gute ubayeho gute icyo gihe ese hari ryari byagenze gute kugeza uyu munsi ndabyibuka mu magambo ngeje gusubira muri histoire uko byari bimeze nari umusore kuva ku ishuri aho twigaga Rwamagana ku kigo cyitwa Gahozo Shalom niga imyaka 4 ndarangiza ndakomeza ariko aho hagati harimo gutangira umukino wa basket 2008 nayitangiye 2009 2010 bisa nk'aho ariho basket mvuga ngo wenda ndayibonamo icyizere kuko yari ifite amaporotite atandukanye harimo kwishyurira ishuri icyo gihe twarakinaga ntabwo mu Gahozo Shalom kare Rwamagana ahantu bita intunga hano hafi intunga hafi ni ukuvuga icyo gihe turakina gukina 2010 nibwo watangiye gukinira ishuri ama interscolaire ya tugakina interscolaire tukayihura n'ibigo bitandukanye icyo gihe nta ma division yari ya kabiri ngo urava muri division ya mbere ujya mu ya kabiri ariko uko ugenda abakoci bakubona bavuga ati uyu mwana ari kuvumbuka twamufasha wenda kuri size yiwe kuzamukoramo umukinnyi nibwo uriya motivasi utangira kuyibona ari umutoza ukugiriye icyizere nibwo umutoza Cliff ari umunyakenya yaje ku ishuri ari umunsi wa event ya siporo yaraziranye n'umuyobozi wakoraga aravuga uriya mukinnyi kuki utajya umpuza nawe muri vakansi uzi ko bari ari abakinnyi tuzakinana muri imyaka ibiri iri imbere ni gutya icyizere cyaje umuntu arambwira ati umutoza wakwishimiye ushyiremo imbaraga kandi apeli yishyurire abantu amashuri isitwari itangira aho ngaho turakina shyiramo imbaraga umutoza koko tukirangiza examen national nibuka ko turi mu wa gatanu irangira
yaranadufataga muri vacances akadukoresha basketball tugakina tugakora imyitozo akaduha transport ariko harimo bakinyi bakomeje gya pereki kinamo n'abanyamahanga ya basket akadufasha ku ruhande tugataha gutyo ari ukabona nibyishimo baratugenera transport ya gutyo cyege nibwo navuga ngo basketball niyo ari umuryango ukinguka urakinnye ni gute rero waje kuba umukinnyi ku rwego rw'igihugu ya naje ndibuka turi no mu wa gatanu urangira icyo gihe baranduhamagaye yego yanigaga secondaire mu wa gatanu habaho na recruitment abana batarengeje imyaka 18 bampamagaramo ariko bashaga nyine wabundi utarayuzuza neza 17 irangira icyo gihe yari kuza 19 hafi n'afite 18 hafi 19 icyo gihe kandi barasaba noneho basigaye bajya muri national ID njya muri selection ariko final tugiye kujya Uganda nibwo bandropping mbona nacyo ni motivation urumva yatangiye kugera kuri yo step ubona ko udasigaye kubera ko wenda ubumenyi buke usigaye kubera ko ari kuri New Orange yahagiye umwana urusha umwaka umwe ya ndavuga ni byiza mu gihugu iyo bafashe equipe nationale y'abana 18 ya batari na 18 ukabonekamo nabyo ni byiza gutyo ndapushinga Kifa mutoza wa peri nawe akomeza kungira icyizere avuga kora imyitozo gira gutya ariko reality uko kwereka kwishimiye akorokirita mu kibuga noneho cya gitsure arakigukubita ku buryo noneho utangira kuvuga ati ikipe iri hejuru y'imbaraga zanjye ari ikipe ifite izina rinini iza muri abiri ya mbere atatu ya mbere icyo gihe nayikinnye mu mwaka umwe mbona nkinyemo mace nkeya nazo zazindi baguha ikipe muri buhore yoroshye ya ndavuga niyo mpamvu nanahise mvuga reka nshaka ikipe nze kuba ntoya mbona umwanya wo gukina cyane nisanzure noneho kigenda n'umutoza wa ekipe nasionale ongiriye inama witwa Mutoka Mbara arambwira ati shaka ikipe ntoya na size yawe gukomeza urya bench ushobora kuzagira gutya nta muntu uhamagara umukinnyi utabanzamo genda mu ikipe ntoya size yawe ya match yarangira akaza kundira akamvugisha numva nyine basket ya byose iri buzankingurira amarembo icyo gihe no muri yerekana rigaga mu mwaka wa mbere banyishyurira ishuri mu wa mbere ndakina niga computer science muri yerika noneho bigenda biza ubwo mpita nkora transfer kuva muri APR njye mu Kigali Basketball Club aho ngaho nari ntangiye gukora ama decision arimo asa nk'arimo ubwenge ntangiye gutekereza kuri future urumva iburayo ifite intego uvuga ati ngire muri equipe nationale y'abantu bakuru kandi ubona bishoboka umutoza wa nationale akubwiye ati shaka ikipe ntabwo naguhamagara usimbura mbona nibyo nubwo urugendo rwarurerure ntabwo nari umukinnyi uvuga ngo urakomeye cyane ariko baza kurokirita baza umutoza yaza gukora rekiritema njye ntasige nkumva ni icyizere ndapushinga njya muri KBC Kigali Basketball Club ndakina turakina match bimbera byiza pe match enye za mbere ni match navuga ko zabaga ari nziza duhura n'amakipe akomeye nkitwara neza nkatsinda amanota menshi aruta natsindaga muri APR mbona life ya basketball igenda igira icyizere ya noneho icyo gihe ari nabwo twari dufite match icyo gihe ku cyumweru kwa gatandatu twari dukina na n'ikipe yitwa GB iranadutsinda turarangiza dukora akanama baravuga ati mu gitondo ari ku cyumweru ufite match na University of Butare ibiri ifite ekipe yo muri division ya mbere atugomba kudufasha we Meshack iyi match yitwaye neza ariko dushaka insinzi hariya numva kwa kundi abantu batangiye gushyiraho responsibility perezida wa ekipe iki yakuganiriza noneho turi buje gukina i Butare ubwo tugeze muwe mwaka rero 2015 iri gutangira ubwo KBC maze kwikina match nkangahe avuga ati rero tugomba kujya gukina na UR Huye tugakina match nziza tugatsinda tukagaruka kandi mwebwe urumva twari abakinnyi bashyashya baturokirise nta muntu urokirita umuntu utaza kumufasha ya baradufasha urumva imodoka ari buduhagurutse i Kigali itujyana i Huye gukina na UR noneho yaririza mu Kagera aravuga ngo ntabwo wegeze ikibazo ngo bagomba kudufatira matike Nyabugogo noneho Nyabugogo turagenda bari badukashije amatike nk'abakinnyi tuvuga saa mpa n'igice imodoka irahagurukamo muhageze turahagera nibuka ko bampaye itike turahuhurira n'abandi bakinnyi ariko aravuga ati mwe muri 14 turabongera abandi bagenzi
ntago imodoka mwayikodesheje yose yose ati tugahungira abandi bantu mugende batushyiramo abandi bagenzi atari abakinnyi turahagurukanya bugogo tugiye gukina mu gitondo cya kare mwerekeza ihuye yego ariko icyo gihe ari harimo kuvuga ngo hari abandi bantu bagiye gusura abana gusenga urumva ya sengesho ry'intuzi aha ari nabandi bagiye gusura abana hari ku cyumweru ya turahaguruka tuvanze abakinyi tugashaka imyanya yo kwidirishya hano hari akayaga urumva nitwe turi bugere kure abandi baraviramo mu ruhango ya turahaguruka turagenda nk'ibisanzwe nyine nk'uko buri wese yagenda kuri match ya twaragiye nta masaha abiri twamaze tugeze kamonyi ahantu bita mu nkoto hazamuka gatoya mu nkoto ya nibwo twazamutse dudepasaho gatoya ndibuka abakinnyi bamwe ari bize muri telefone ubona mudu yabo ariko atari sawa nubwo mudu rimwe rimwe zirahinduka ntiyagira ikiba ariko akunda uvuga ngo wenda urabonamo umuntu ubwoba arakonje wabonaga donka batari muri mudu nta mudu abenshi banahinduranyaga umwanya umuntu akicara nakumva ntari komfortable kumva akagiye hariya izo muvoma pe ntabeshye zabayeho zabayeho ariko kubera wumva ari ibisanzwe ukavuga ati ntayishimiye nta hantu wumva igitekerezo kisa kibihuza ngo ntabwo turagira agisida ariko ukabona nyine nta byishimo ndabyibuka nanjye icyo gihe nari nkonje ntanabeshye njya kuva mu rugo icyo gihe iryo joro nakundaga kuvuga ati mu gitondo nkabwira mu rugo turi ku meza turi kurya ejo turajya gukina i Rusizi ejo turajya gukina ahangaha ariko ndibuka igihe tuba dufite grand frere icyo gihe twabanaga mukuru kugira ngo bimubwire ati ndajya gukina ahangaha nkumva nyine mu mutima ntabwo mfitemo akantu kakoba mfitemo wenda numva ari bumbuze ya kwa kunumva utazi ibintu ibyo ari byo utajya kuryama sinanamubwira hano ngiye tugenda gukina turahaguruka nkanabwiye abantu batazi iyo ndi kiretse sisita wanjye noneho nabwiye ati kubera yari yambwiye ati muzajya gukina ryari uzangurira amata kwa haji ya ni uko nguko turahaguruka turagenda kugera kuri akisida urumva hari ayimini turaki y'intuzi ya fuso itwaye amatafari bari kubaka iraza niyo mwadepashije twadepashije abandi makwasitera gutyo kwa kuri depasi ukabona ziracyari ku murongo ni nyinshi ukihuta ukavuga ati reka nzirenge hari akandi kantu rero kameze nk'agasozi gatoya gutya turazamuka twashyizemo sipide nyinshi ishoboka noneho ruguru naho hari kumanuka fuso ifite amatafari ifite imbaraga fuso yiba ifite n'imbaraga nyinshi ntago ari ukuvuga ngo ni agisida twabonye ngo muri metero zingahe ngo tujye gukwepa wenda ngo dukubite mu rubavu twarakubitanye turambarana sene y'aho ngaho no kugera wenda birangiye ntawakubeshya ngo arayizi ni kwa kundi umuntu yisanga yasigaye muri kaburimbo gutyo undi hari undi hari ariko imodoka kwa seri yari yangiritse hanyuma tugwa munsi y'umuhanda mwarokotse mwese bari bake urumva mu bagenzi basanzwe batari abakinnyi aho yitabye imana abantu benshi ariko mu bakinnyi yitabye imana ni umukinnyi umwe witwa bi yarapfuye mu bagenzi abenshi barapfuye cyane kabisa noneho kugera aho ngaho urumva imodoka yaratanze inshuro eshatu munsi y'umuhanda ndaza kureka agafoto iri hepfo y'umuhanda yangiritse hanyuma ubwo ngubwo yewe kugera noneho sene ukuntu ari imeze kugira ni nzanzamuke nagize amahirwe urumva nicaye inyuma ku idirishya yego akadirishya k'inyuma urumva iyo imodoka zigonganye ibirahuri nibyo bya mbere bivamo ugasanga umwe avuye mu kirahuri gere navuyemo rero nabeshye iyo sene ndishuwa yayo kuko akadirishya bari gatoya nsa nk'ufatwa mu rukenyerero imodoka yigira gutya rero urumva urutirigongo nagize ikibazo ku rutirigongo ntabwo ruvunika wenda kubera ari ikintu gikubiseho cyangwa iki ni kwa kundi bendinga gutyo ukagenda utabyiteguye ukarenza ango y'umugongo nyine urutirigongo ya imodoka yibiranduraga gutya idirishya rye nafashwemo gutya hano ku mpande mu rukenyerero yikubita gutya urumva wabamo umuvoma utazizi neza ya nyuma imodoka yaguye mu ntuze nibwo nazanzamutse umuntu njya kubona ibitaka hasi nza kubona ibyatsi nza kubona intuze nubitsemo inda kwa kundi ugira gutyo ukabona ipine ku ruhande rw'ugutwi ukabona ibyuma hejuru ukabona iki nicyo kintu wibuka aho ngaho ariko nzanzamuka nyuma abandi babavanye imodoka bagiye kubaryamisha mu muhanda muri kaburimbo bari no kubahungiza njyewe icyo gihe ndibuka ko kwa kundi buri munsi y'imodoka ubona ibirenge by'abantu nibwo nabonye bote mbona umuntu wambaye bote mbona ukuntu bimeze
nibwo na senkuhonda gutya bisakuza umuntu mu gutabaza aravuga ati muze mutabara umuntu imodoka yamutsikamiye ari munsi imodoka avuze indi ko narwo ari umuntu twajyanye urumva abantu benshi ari batahurura abaturage batuye hafi ko umuntu yaranambaye bote n'umuntu twajyanye nta muntu arambaye bote aratabaza bakamanuka hepfo y'umuhanda barazenguruka kwa steri aravuga ati mubare kangahe tuyimwegureho none wagiye nkibyumva gutyo kubera ko ukora mu vuba ntubuhe wumva amaguru yawe aherereye nibwo bavuze ati amaguru wumvaga ntago cyo hejuru gusa iyo numvaga icyo hejuru ariko mu maguru nyumva ko nyumva nyafiringa ariko ntabasha kuyabuja yego icyo gihe baravuga reka tuzamure imodoka tubare rimwe kabiri gatatu barabara rimwe kabiri gatatu barazamura urumva icyo gihe ubwoba buta buzamuka ukavuga ati se nibayizamura nabi bakayireka kongera ikubitaho hajyamo iyo sene gutyo barabara gatatu ikizamuka umuntu arakurura amaguru agikurura amaguru nibwo nahise numva urutirigongo nyine akantu numva harimo ibibazo bikomeye cyane umva donc hari cyane cyane uburibwe bwo mu mugongo buriya butandukanye n'ubw'ahandi nibwa buribwe ubabara wowe wanatakana no kumva nawe uri kwibabaza hahandi uhitamo guceceka wenda ngira Imana baranagize Imana ahantu hose byaciye umutwe nta kibazo urahageze uretse ibirahuri byashatuye mu maso naratekerezaga nka numva ijana ku ijana ariko umwuka wari mukeye imodoka arankubise ukuboko kuravunika imbavu ziratobora mu gihe hahamviramo imbere abantu batabizi handuka amaraso nkumva oxygen yari iri hasi cyane hanyuma icyo gihe abantu kumvanamo yose no kunkurura mu modoka bavuga ati reka tumujyane urumva bagutabara bagira imbaraga ntabwo ari abaganga of course urumva baterura nyine kuba kubonye ndabwira mu mbabare yavunitse umugongo mu ryamo ishana ari flat baravuga urumva bagenda bavuga bihangane abandi bitabye imana abandi bapfuye hora bacyari muzima yishimye urumva nabo bagutabara ntibabarenganya ntibabarenganya kugira vuba vuba baba bakorana umwete bashyira ahantu kuri kabambu ka borodire gutya harambuye na garama ndi kwibaza ibintu bitubayeho ntazi ibyo aribyo hirya ndi kumva induru zivuga abantu barira abandi barari mu zindi modoka zaza urumva ziraparika cyo gihe imodoka zose ziparika barashungera bareba bikomeye ari se nimbi cyane noneho hakurikiraho ntuze kutuvana aho ngaho kutujyana kwa muganga baducisha fayise ayi sehashi kurumva niho hambere batugeza abandi kibagabaga batarembye cyane gutyo batugeza sehashika wese ujya muri sehashika sehashika niho baturubukije bwa mbere noneho baravuga ati tugende duhera ko wakomeretse imbavu zari zashwanyaguye zavunitse ziratobora imbavu zikuvura nyine igihaha zitobora igihaha gitangira kuviramo imbere igihaha donc cyageze kibumoso ya noneho icyo gihe iyo uri kuviramo imbere igihe hari abasigaye akora kimwe ubuhumeye gusiganwa n'umwuka icyo gihe nacyo kibazo nari mfite ngere basikana gutya basikana mu mugongo basikana umutwe akabona nta kibazo babona ukuboko kwacitse umugongo urutirigongo rwacitse bahita bavuga se ni ibyo bibazo afite ariko hashira umwanya igihe ntabwo bakibonye se fayisa na imini se hashika noneho ko hashira umwanya nkumva umuntu gusiganwa n'umwuka na pushinga nagira imana naruka amaraso nkumva ndahumetse noneho abaganga batangira kwibaza se umuntu uri kuruka amaraso nta byimeze bite se kuri akisida bajya banywera ati baragiye bakora akisida umuntu akaba yanywa yundi gutyo yavuye cyane ntawabimenye ntangira kugira ibitekerezo nyine biri negative byinshi igira ubwoba ariko uko babona kesi yanjye ukuntu ngenda ni nk'uwa gatatu mu bari barembye cyane batangira kubona ahubwo abandi babiri barashyize imbere yanjye ntabwo ari bo barembye cyane bangarukaho kubera oxygen arapimbaga buri mwanya uri kumanuka baravuga ati uyu muntu rero birakaze ari ku cyumweru kwa muganga muvoma ari nkeya aba expert baba baruhutse aravuga ati ni ukumujyana Faisal Faisal baratelefona ni ukumujyana gute batangira kudiringa amatransferi byabaye n'ibibazo birebire kuko ku cyumweru ngo nibatanga transferi ngo ofisi yashwa ngo batageze ku wa mbere ariko muri abantu b'abashungeri ntihaburamo wa muntu nyine ubureba kure akavuga ati uyu muntu ntabwo mwamurazana ku cyumweru ejo ntabwo yabaho baradiringa baradiringa muzi ewa yari ibibazo cyane ngira imana baratureka turagenda bapfa kutwohereza nyine Faisal ubwo byageze nimugoroba akise twakoze mu gitondo ya ndacyafite agaserumu ko kukongerera amazi mu mubiri yego ariko cya kibazo still ntabwo barakibona ubwo ngeze wowe ntabwo washaka kuvuga ikibazo ufite ukumva oya hano urubavu njye numvaga umugongo warandyaga cyane ugatuma za pain izindi numva nyine ari izisanzwe doko wababaraga umugongo cyane ku buryo natwe dushingiye gutera hano n'iki ntabwo twumva
bumva nyine ari bisanzwe nko gukoraho ukuboko ari kwavunitse kumbabaza ariko nkumva ni bisanzwe kubera ya pain nini cyane baratujyana nimugoroba tujya Faisal Faisal bya bindi byanijyanye agasene nyine gufasha tukigerayo baravuze ati umuntu mwatindanye mukamumuzanya arimo na serumu gusa ati ushobora kuba harimo ikibazo ati mwamwirwanya mugaruye harimo serumu gusa kuburyo habayeho discussions zitari ziza ku baganga ati yabo nyine babwirana mwakwiye kuba mwamuzanye kare kugumana umuntu akiza twayumvise buri bitaro bita byumva max ndavuga ngo mukamuzana bwije nta makosa batavuga ati umuntu agende bazana gatanda bashyiraho vuba bapima oxygen asanga iri kumanuka cyane muganga atangira kwibaza ibibazo byinshi aravuga ati umuntu areba n'amaraso narukaga kashokira hano avuga se hari amenyo yavuyemo abona nta kibazo kiri mu kanwa aravuga ati ngomba guhita nkupima nk'umuntu ukikubona bwa mbere aratangira ashancomeka utuntu arambwira agerageza uhumeke no gufite umwuka mukeye pushing nyine akoze akantu hose yageze kuri urubavu aratinda asubisha amashuri eshatu mpita nkeka ko naho harimo ikibazo ahita avuga ati ubwo umuntu afite ikibazo gikomeye kirenze icy'umugongo kuko abantu bose bamerekeje famiye zose ze aha bari hanze abantu bose bashuti bari kuvuga ati umugongo wangiritse ariko icyo kibazo ntabwo bari shuwa yahe habaho aravuga ati nta nubwo twamutera n'ikinya ni ugukata tukavana abaye amaraso kuko ntabwo yageza na saa cyenda saa munani z'ijoro bacomekamo agapayipu arakata ku rubavu acomekamo agapayipu nta kinya acomekamo agapayipu k'akantu kameze nk'agasonde ako kanya amaraso atangira kuvamo nibwo numvise ko ntangiye guhumeka yari menshi ku buryo n'ishashi yahise hafi yuzura njya aho ngaho baravuga ati ntureke ikibazo reba amaraso mu ishashi ukuntu amaze kugeramo atari iyo yonyine guhita amwica kuko yonyine atangira kuvura agateza ibindi bibazo batangiye kumpa n'imiti natangiye kuvura nyine avemo bavuga ati rero nta muntu twakora operasiyo ibi byo bidakora neza urabanza umara igihe tudiringa n'icyo kibazo kibanze kibere neza mara ibyumweru nka bibiri cyumweru n'igice urubavu rumaze gukira mu gitondo babyuka baguha imyitozo guhuha mu ipirizo bakareba hahandi ugera kuri kesi no guhuha agapurizo ngo kabyimbe kakanga niwo mwitozo biri tafu cyane baganga baraza mu gitondo akagufasha akareba uko bimeze nyuma ubwo niko n'abashuti bagusura akavuga se ko adakorerwa operasiyo abumva nyine babigira vuba vuba kandi koko bari mu kuri uko umuntu umukoreye operasiyo vuba vuba ku mugongo niko shansi zo gukira ziyongera uko hatinda niko biba bibi ubwo ngubwo tugira kesi ikomeye icyo gihe biragenda gake gake ngize imana urubavu rurakira baravuga ati noneho barahadoda aravuga ati tugiye kugupima utundi tuntu twose twumve kuri radiyo kujya muri operasiyo nyine baradupima ngira imana nyine nta gicurane nta toza utundi baranjyana operasiyo y'umugongo ku rutirigongo urutirigongo rwacitse ariko biri grave nyine yari toto kati aro fixation yo gukora ni ugukora ariya amagufa y'umugongo kuyafixa kugira ngo ubashe kwicara ariko mu rutirigongo hacamo buri umusokoro utuma wari pinyeri niwe utuma amaguru akora movement zose ubu rero nawe wari wacitse baravuga ati twe dufite ubushobozi bwo gufixa umugongo amagufa neza ukabasha kwicara ndetse no ku isi yose niko wabikora nta muntu ufite ubushobozi bwo gufixa zira neri zangiritse ziriya sanse yego biriya biba zimeze nk'ubwonko urabizi ko ari sanse ari neri batarikipera ya ariko kuri ako kanya ntabwo uba ubyumvisha nyine wumva ntabwo ari bishyashya uvuye mu buzima bwo kwirukanka wakumva ibyo abaganga bavuga ukumva ntabwo bisawundinga neza ariko ukavuga ntawamenya ariko muganga yakubwira n'ibyo akavuga ati ntabwo twebwe ari twe dufite fayino se kuri kesi runaka kuko hari abantu tubwira ibintu ejo bakaduprovinga rongo ukabona baragiye dukurikije kuri sayansi ntabwo ari amahirwe yo kuba wagenda ariko wenda hari n'abantu nyagasana akorera ibitangaza ariko ntabwo ariyo nzira tujya gushyiramo tujya kuvura twe nk'abaganga n'ibyo dushoboye bajya gukorera operasiyo mishaka bakubwiye ko bahise baganganya ngo baba babona imbaraga uburwayi bufite cyangwa se ikibazo ufite bahise babona ko utazabasha guhagarara igihe babikubwira ko barakubwiye wowe wariyakitinze cyangwa muri wowe wumvise bimeze umuganga uri siniya ntabwo yahise abimbwira direkite ko nari ndembye ariko yabivugaga nka ku mpande nkahita byumva kubera ko ari ikintu mu rugo agira ni ugukurura amatwi cyane kumva ibyo abantu bavuga kugira ngo ashobora guhita avuga uyu muntu ari hafi gupfa cyangwa bimeze gute mbega nk'umurwayi nicaraga numva se bagiye kuvuga iki kibi
niki kintu bagiye kuvuga uraga witeze ko niteze nka kurura amatwi y'abanguye cyane bakaganira mu cyongereza n'acyumvaga akavuga case iri grave cyane kuri kipera movement zo kugenda nago 90% kujana nago bishoboka bakavuga gutyo ariko ngiye nkumva nago biri clear simbizi noneho nyuma uko case umuntu agenda yisobanukirwa bakuvuye bakora research nayo kuri Google no kuvuga operation yisikorwa barafix umugongo akurikiraho kugufasha kwicara kugutoza kwicara urugendo rutangiye ubutangiye kuba nk'umwana ukumva kujya muri douche ibintu byinshi nyine biri ubufite abassistant cyane noneho icyo gihe kine kintu baba gufasha no gufasha nyine kugira ngo be independent nyine ubashe kwikorera ibyo bintu byose byose ariko iyo gitangira gukora nk'izo kine mu mezi atatu ya mbere nago uri shuwa intego ni iyihe ngerera aho ngaho niyo hambere nabanje kurwanya intambara ya mbere kuvuga se nimba uri kunkoresha kine nyuma y'ikibazo muhe nacyo ndatangira ngara na muganga nkoresha kine uri kunkoresha kine purpose yawe niyo nyine kugira ngewe uri gushaka kugera kuki kuko narangiye inshuro nyinshi mfata amataxi ntegangira gute ariko nkabona aranguro ya maguru arambwira ati movement zimeze neza ariko kuba wabasha kugenda ahantu bira nyine kuba washa kurekipira amaguru ntago byoroshye reka twebwe tugufashe kuba wa independent ukifasha ibintu byinshi by'ibanze kujya kwa muganga kujya muri douche kubyuka kwiyambika ibintu biri basic ndabyumva ni ibintu nabyo babicitse biciye intege ku muntu urukiri mutosha noneho uvuye mu isi yo gukombata uje mu isi yo kuryama twa tuntu turi toya cyane ntangira kubona meze nk'umwana ukuntu nyine numva nshitsemo intege ukuntu ndavuga ntabwo ari ukuvuga ngiye kwicira iteka ncika intege ahubwo ngiye gufata umwanya asobanukirwe ibi bintu ibyo ari byo aho rero niho natangiye kuvuga ngo fight ya mbere atangiye ndakora research ku muntu bamaze gukora operation bahise bavuga ko ugomba kujya mu rugo bagushyira mu igare bakubwira ko ubuzima ari uko oya ntabwo bahita babikubwira kuko nabo bari ari amafaze ujyaho ubuzima bumeze nka faze nyine barakubwira ukajya muri faze yo kudenayinga ntubu byumva ariko abo baganga baba babisobanukiwe bamwe na bamwe b'abasiniya ariko ejo muganga akakubaza se urumva amaguru umerewe ute ya hari igihe biza hari igihe bitaza niyo mvuga ibihari ntube shuwa nyine iyi kesi impamvu nyinshi uzabona ukoze ubushakashatsi abantu benshi bapfa kubera ko bahagizeho misunderstanding kubera ko ntumenye umwanya uhagazemo ntumenya ngo urafayitinga nk'umuntu ugiye kubahuza mu igare cyangwa ugiye gufayitinga nk'umuntu ugize gute uzahaguruka ugashaka guca mu nzira yo guhafayitinga nk'uhaguruka ikanga ugacika intege ariko iyo bakubereye clear neza nawe ukareba ukabona nta muntu blaminga nta muntu wakoze operasiyo nabi niyo tekinoloji nyine ihigeze umubiri wacu buriya uko unameze niyo mpamvu nyine ahita habaho na rya jambo nyine nyagasani nyine ahita yigaragara muri nyagasani imbaraga ze ntabwo zigaragara mu gukora ibitangaza byonyine no kuba byabananiye bari abantu kugufasha ndabigaragara nyine ko hari ubundi nyine imana niyo ifite nyine niyo nyirabyo noneho ugahita ubona aha hantu iyi kesi none isigaye ari iy'imana imana niyo ishobora kumpagurutsamo hano abaganga ibyo bagomba kumfasha noneho nibyo ngiye kurwana nabyo bimaximize iyo kine rero niyo natangiye mvuga reka ndwane ngana na muganga kumubaza utuntu twinshi aranabyishimira aravuga ati urugendo rwa ruteye gutya fayitinga ube independent ntihagire umuntu ugufasha ibintu byinshi mu rugo kuko ntubere umutwaro famiye kandi birashoboka iyo ugiye utangira kine wabashaga kuba wazamura ukuboko ukitamika ukiborosa noneho kesi icyo ashaka gusobanura ahangaha navunitse ngiye hagana hasi ku mugongo hasi noneho iyo uvunitse ku mugongo hasi amaguru yonyine n'adakora guhera muri kenyero kumanuka ariko amaboko akomeza nyine ari ijana ku ijana ariko hari n'izindi mvune uvunikira nkano ku ijosi kuri umusokoro nyine turi ngo ruhera hano n'amaboko akagenderamo yangiye rero kuri kesi yanjye bitandukanye amaboko yarakoraga niyo mpamvu na muganga yamfashaga kugira ngo mbashe kuguturininga igice cyo hejuru kigira imbaraga yego hanyuma ubwo Meshack ni iki cyatumye utabasha guhagarara mu kuvura kwawe bakubwiye ko ari iki cyatumye donc articulation idakora ku buryo wabasha guhagarara kuko
nka gutya bakureba wicaye umuntu ni urugero umuntu arebye ifoto yawe wicaye ashobora gutekereza ko ari ikibazo wigeze ujya mu buzima bwawe umuntu areba passport yawe ntashobora gutekereza yuko wicaye mu igare cyangwa umuntu akubonye mu modoka wicaye mu modoka ntashobora gutekereza yuko hasi bimeze niki cyabaye ikintu cyabaye rero nkuko nakubwiye ya revo navunikiye uko nimeze nahagana hasi mbega gutegana n'umukondo gusubira inyuma iriya revo niyo yacitse bahita ngo ni T10 T11 noneho iyo bicitse hepfo yaho bicikiye niho hagira ikibazo nihakure hejuru hakomeza kugira za ya fonction ijana ku ijana ariko ukuntu uba wiyumva uri mu igare uburi weak pe weak ijana ku ijana kuba equilibre byonyine kwicara balance umuntu ashobora no gukoraho gutya ukadandabirana kubera ya balance kibuno bawumva nyine udafashe neza noneho warumbaje nyine ikintu kituma nyine amaguru adakora wa musoko uburyo tushobora guhagarara kuko amaguru bakubwiye kwanza ikibazo bafite abantu bajya confusing ngase bajya baza ese ikibazo kiri mu maguru kiri hehe ariko ikibazo ntago ari mu maguru nyine ku muri amusokoro witwa Marupiniere spinal cord you cheat hasi fonction bujamano gusunika kaguru just sensation gukora ukumva byose biratakara noneho kubirekipera nta yindi shoba yo kubirekipera cyakoze ari igihe umuntu akora amakine menshi ziriya maso zegereye hano hasi ukabasha zigabasha gukurura ukaba wagira nyine izi itundi tuntu urekipera tw'ingenzi ariko kuvuga ngo urahagaze amaguru ziriya misikire zine zirafashe ntago bikunda haba hari ubuzima nyine amaraso aratembera akajyayo ukaba nta kibazo wabona ku maguru ku ruhu ariko misikire zigatakaza imbaraga amaguru akaba matoya ubuguru kwarambuka ubu ngubu kwagira gutya ariko ari ukuramburishije nk'amaboko ukuramburishije mu maboko yego ntabwo ubwawe wagira gutya ngo kurambuka ya nicyo kibazo uranabitekereza ugapurushinga ukabona biranga bikunda ya ne ubwo bushobozi rero buvaho ugasanga muganga agufasha no mu makine no gushyira agatapi gitanda mu makine akagufasha imyitozo yo kugira wa mugongo ugarure misikire ukarwara niyo ntambara niyo mpamvu bwa mbere nakubwiye kumenya papasi ya muganga uri kuvura wa makine noneho no kwikonekta n'umurwayi ku murwayi akamenya ngo ndi kwivuza intego ariye ko wivuza ukabona nta shanjoma ko nta shanjoma uba ubona direct nyine tucika intege kubera ko uravuga se ndakora mvuye muri kine ndaje ukwezi kwa mbere kwa kabiri abagenzi bawe bakubona mu igare nari n'ibibazo bakubaza bite ugeze kuki utangiye gukandagira se noneho wowe utangira kwiremo ya fight yo kuvuga ngo reka mbe positive mbe cool no kuvuga ngo umuntu nambaza ikintu sometimes arakubaza bitewe na mood urimo ugahita udevelopa ka kantu kameze nk'akashiha nk'umujinya nk'iki ngiye ibyo bintu nari nabanje kubirwanya inshuti zanjye nyinshi n'urubyiruko kandi bakubaza nyine batabirekuye nta kintu ugomba kwirinda kubifata personal nyine kuvuga ngo umuntu nambaza gutya runaka nambaza icyo ari cyo cyose as long as intention yiwe atari ukumbwira ikintu kibi cyangwa atari kunkomeretsa ndamusubiza kabisa ariko urumva baba mu isi yo gushaka kuvuga ngo kine iri gutanga icyo uri guhaguruka noneho kwa muganga na reality hari biba bitandukanye ese intego ihari ni ukugufasha nyine kugira ngo ube independent life yo mu igare ubudako bahise bakubwira ko hari igihe cyageza ngo gisubiza ko ubuzima busigaye mu igare gusa nabwo ubwabo ntabwo baba biri clear neza ntabwo baba barishuje ijana ku ijana barabanza bagafata periode y'umwaka bakareba ko kuko iyi mvune iri strange ukuntu irabacangana baravuga se aragaragaza ibimenyetso ntarambura nta ntiyumva ko umukozeho ariko hari n'abo bakubwira hashira amezi angahe ukabona ararekipeye utuntu tumwe na tumwe bakirinda nyine guhita bakubwira rya jambo rya nyuma nyine batarabona iyo byerekeza ya noneho iyo haciyemo nk'amezi atandatu arindwi babona ari gutyo bimeze nyine muri medical report bandikamo nyine ko ari gutyo iya nibyo bakwandikiye iya nibyo bandikiye mu gice cyo hasi umuntu kugutusha wowe ntabwo byumva ntabwo byumva gusa hari sensation zero ziri mu bwoko bwinshi ya hari izihera mu uriya gukoraho iriya bari sensibilite yo kuri staging ya gatanu hari utangira kubyumvamo imbere ibintu bimeze nk'ibigutwikamo imbere ubushyuhe hakaba na kwa kundi bagukoraho gutya ukumva nyine nka kwa kundi watinze nko muri pozisiyo cya kinya ukumvamo ibintu ngira ngo bijya bibaho ku bantu benshi
Yeah, iyo sensation rero niyo umuntu agenda yumva ntago abari 0% ariko nanone abitendinga kuba biri hasi cyane hari utuntu duke tumwe tubaho inside ariko none Meshack nk'umusore wakoze impanuka ufite 23 washize imyaka 6 ngira ngo iyo mpanuka ibaye n'urugendo ruba rutoroshye ku reka mbivuge ku mwana muto uri 23 urugi umuntu wakiri umwana imyaka mito cyane ukimara kumva neza ko ubuzima bwawe ugiye gukomeza muri ubu buryo muri wowe wibwiye iki cyatumye ubasha kubyakira ndetse n'ibi bikorwa watangiye gukora ukaba icyo gihe wenda niho bitekerezaga kugeza kuri stage noneho yo gutekereza kuvuga ngo yego ngiye kuba mu igare ariko ntabwo mpfuye igitekerezo ukuntu iyo stage ibanzirizwa no kuvuga ngo gusobanukirwa double n'ikibazo ufite kuba gusobanukirwa nacyo no kuvuga ngo papasi target yo kwivuza intego muganga ari kuvurira aganisha hehe nawe ukamenya ujye mu murongo wa muganga mugafatanya mbega na muganga kavuga iyo maze gusobanukirwa na case yawe kutari guhaguruka bitari mu bushobozi bw'umuganga biri kwa nyagasane urabanza ugakora party yawe niyo mpamvu njya mbwira nyine muganga nyine niwe twajyaga dukunda kuganira n'ibyo nisoma byose bakavuga ngo burya ku isi nyine tuba tumeze nk'aba partners b'imana imana ntabwo ikora ibintu byose ariko hari party yayo hari na party yawe noneho njyewe party yanjye kwari gustruggling muri izo kine gupushinga ntabwo nari buryame mu rugo ngo iyi stage mbe nyigezeho ya ndavuga rero hari inshingano ngomba gukora izo zose nubwo ndi down imbaraga ni nkeya pain ni nyinshi urumva gushiftinga muri za mbaraga z'ijana ku ijana ukagira down bityo ntangira kwishakamo kuvuga ngo shuwa ihari ni iyihe usigara na shuwa ebyiri zo kuryama mu rugo ugategereza ko imana izakora ibitangaza cyangwa se ugashabuka nyine ukavuga reka ngerageze ibishoboka nibwo nahise mvuga ngo nubwo iyo decision ibitoroshye nyine iyi ngiyi natangiye ariko niyo yonyine hari mbega mu magambo make sabe nkubwire iyi case igusiga ntashuye ihari ntashuye uba ufite ni ugufayitinga cyangwa se gupfa kubera ko aba hari ibintu byinshi biri risike nyine ukuryama cyane uri mu igare niko hazamo ibindi bibazo uragerageza mu mbaraga nke cyane ufite hanyuma ngarutse ku kibazo warumbajije ikintu cyatumye nishakamo imbaraga kwari kuvuga ngo iyo umuntu agize ikibazo nk'iki ngiki utangira gutendinga kuba umuzigo kuri famiye kuba badeni kuri famiye inshuti zawe ejo inshuti yawe ugire gutya uyisabe 10,000 ejo inshuti yawe ugire gutya uyisabe intuze ntabwo nashaka rero ko nzajya nkura n'umuntu akambonamo ya mesaje nyine y'umuntu ufite ikibazo uri sivinga gusa ndavuga ntabwo isi yoroshye iyo ukivunika gutya ibintu byose aba ari bishyashya kuri wowe umubiri aba ari mushyashya isi ukuntu idizayininze ntabwo idizayiningiye abantu bari mu igare ama esikariye paburike taransiporo igihe ntabwo najya muri kwasiteri challenge ni nyinshi depurasoma ibintu byinshi ariko ibyo byose ukavuga ntabwo ari biri muri kontorore y'ibyanyu ngiye reka nkore ibyo nshoboye ya ndavuga reka ntangire gutangira kwiyubaka ubwo ngiye ukuntu wabaga mu rugo byumvikane ko urugendo rugusorwaga mu igare aho utabibashije bakaguterura iki gihe bari bakigukarabya mu gutangira ubuzima butangiye gute urumva intego ya mbere ko ari kuba independent ya myitozo ndayikurangira imana umuntu wamfashaga mu buzima bwa buri munsi kujya muri dushe kujya hehe ibyo byose ndabanza nabyikemurira nsigara mvuga ushobora kwijyana muri dushe ya no muri dushe nkaza kwiyambika muri rugo bwa buzima nyine buri buto buto sigara mvuga ati mpereza ikintu kiri aha ejo ntagera ukaba wakimpereza ukigendera ku kazi ukaba wasiga muri ukavuga ati Meshack nta kibazo ari buhure nacyo ariko mbere wajyaga mu mujyi akajyayo akora ibintu vuba vuba avuga ati Meshack ubu yaryamye agumye muri pozisiyo imwe akeneye guhindukira ya ibibazo ari byinshi cyane noneho nanjye wabimfasha gutyo nkabona biri kunjya mu mutwe cyane bitangira kwanza kudakunda ziriya keya cyane iyo utangiye gukunda ziriya keya bagufasha usigara wumva nyine umuntu ari wowe umuntu ari ugizwe n'abantu cyane kugira ngo ubeho nta bantu bidashoboka ya ku buryo umubuze gato yagiye nk'ahantu akarara wanapfa ndavuga amana afashe iki kintu kibanze kive mu nzira kivaho pe ntabwo ari 100% ariko
80% nta muntu niburi mu rugo wakwivana hano uri ugakaraba ukisiga cyane cyane hari n'umuntu bagusigana utamwisanzuyeho kumva nta kibazo kuvuga ndikorera ibyo byibanze araza kumfasha bya indi bisanzwe ne twatuntu ahantu ntagera urumva n'imiturire ntago bari accessible jana ku jana kuburyo buri kintu cyose kibona umwenda uri hariya muri ntuze hirya utahagera akaba yaguhereza aha iki kintu yuko ari imbaje habanze yo faze kuba independent mu rugo mbanza kugira kine ifasha upper body yangira abanzi igarura imbaraga ibyo byose bigeraho nyine kubera umubiri wa functionalize n'amakine ye faze akayobaze kwibona vase ndi independent ni mu rugo ya ndi strong ntangiye kumva mu mutwe ndi saving ndi positive ariko ibyo nago bihagije ntago twaganira nkubwira ngo ndi strong ndi mu rugo ndi niki reka niho haje igitekerezo cyo kuvuga ngo reka pushing noneho ndebe nakantu kayinka mukaza gatoya ntangira gatekereza mbona ntibyoroshye ndavuga aho kugira rero saba abantu support ari igitekerezo gusa ku begging for support ahubwo ndavuga ngo reka ngerageze ahubwo mpe abantu ikintu ba supporting at least ngira imana nyine yo faze ngiraho mbona ka balance gatoya aba abantu twiganye bake bake gukomeho 50 gukomeho ngahe nawe ukagireba uko uhagaze mita nzanishyura kandi roda meza ngahe shyiramo dukoresho duke ugitangira igitekerezo cyo kubaho cy'ubuzima cyarekiye urarize computer science muri kaminuza sinzi niba wenda waranakomeje ishuri yo step ntabwo wayivuze uko byagenze ngungu ufite saro mbere igitekerezo cyari cyo gukora ibiki mbere igitekerezo life urumva ari mbere ya accident na nyuma accident mbere ya accident nzozi zari zihubonye nzozi mbere ya accident nabaga muri fight ebyiri basketball na IT computer nigaga computer science hari ya yerika twarakinaga basketball katwishyura ishuri noneho ndavuga urumva umuntu wa basketball cyo gihe ubu twakinaga umushahara atari mwinshi ari ukuvuga ngo nkuremo connection nkine l'équipe nationale ariko ngire nibyo niga gukura kintu ukagira kuri level nziza noneho na muntu akagukubita connection ukaba wajya gukora akazi runaka ngaha ariko nakina niyo life ni kimeze niyo life abantu nkomeze ari ukuza mu basketeri ukomeye ukomeye na no computer skills za IT nka mu IT komeye ya hanyuma ibyo ngibyo ishuri donc waje gusubirayo cyangwa byahise birangirira aho ngaho maze gukora maze gukora accident nanyuze mu izo struggles zose za kine biki yaho ntangiye kumva ko bishobora gusubira ku ishuri ngorwa n'ikibazo cya transport nyine kugera ku ishuri ya no guturira hafi y'ishuri urumva ari ugira ahantu kasanga umuhanda hari amasikariye ntago kwinjira bigoye ikibazo cya transport kugera ku ishuri mbona biragoye rimwe na rimwe n'amashuri nayo ko ntaba yubatse ni makeya university afite ahantu abantu b'igare hanyuma mba ndabihagaritsaho ariko ndavuga reka nkomeze kwihugura ku ma online courses ahari hari ama exercices abahari nihugure ngire gute nakomeje kwihugura nubwo nakomeje ku ishuri ubumenyi bwa IT burazamuka nubwo utavuga ngo buri kuri uru rwego ariko ntago nkiri nk'ahandi narindi uko n'amaje inzozi zari ku IT na basketball birangiye imanuka imaze kuba basketball urumva igiye ku ruhande nubwo ari basketball yabafite ubumuga ariko nta kintu nawe paying uyikora nka sport ndavuga hasigaye IT irashoboka IT wayikora wicaye ariko IT ntabwo bakugira impuhwe kuri mu igare ni ugukompeta igeze kuri level ya updating buri munsi hakaba noneho kwitekerezaho cyane kwishakamo ibisubizo imbere zakwibuka ko no ku ishuri twagera twogoshanya twogoshanya ukafata umwana ku ishuri ukamwogosha ariko byari byo guhavinga fan atari mu bwenge bwinshi hanyuma wari uzi imashini nta nzi imashini touch imashini gutwara umuntu simu ntamwogosha neza kumuconga bikarangira ariko ari ukumaraho aho twiga ku ishuri twogoshanya noneho ndi mu rugo natangiye nyogosha nkatumira umuntu wo mu mujyi akaza kunyogosha mu rugo nkareba ukuntu yogosha touch yiwe ntangira kuvuga reka nshyira agasaro muri karitsiye kamfasha kujya mbona tike cyo kujya kuri basket nkitangira kugura udukoresho mu dufaranga nari mfite ngura dukeya cyane hari 2019 noneho bya binimbwira petit frère ariko zikora nzi kogosha ku ishuri ngwino nkogosha nshyira agatabureti hasi mu maguru gutya ndamwogosha aho kwa kuno mu kwa frère kuzenguruka petit frère wakajya kebuka nyine nta side imwe nkayogosha kugira ngo ubashe kumwogosha yego gutyo gutya karotetinga arahaguruka yira muri miriwari abona ibintu ni byiza ariko atari cyane avuga ati bya bintu ariko si bibi nk'umuntu umaze igihe udafata mashine
ntangira gutyo ejo umusatsi ukagira gute nkamwogosha kamahirwe kumwogosha duturanye n'abandi ba jene benshi nabo baraho hafi nkaba nkabane nabo nkajya mbasaba ati muzaze mbogosha bakaza ariko ari nka feva bakugiriye kugira ngo nibura ubone ibice oya pana ntago wanyishyuraga ngiye target bakuvuga ngo sharpening ya skills nayo mfite and mbikangure bw'abamenyi ngo ntago wari abizi nyine intego nari mfite ndabogosha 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 ngira n'Imana tugera muri 2020 ahita hazamo corona lockdown ya mbere ziko yatinzemo noneho imisatsi yari abaturanyi benshi akaza nkabogosha nkabogosha ndabogosha pe skills zirazamuka bageraho ravuga uziko utangiye kwimenya cyane noneho ntangira kuvuga ngo kwa kuri ndyamye mu rugo mfite internet nkareba kuri YouTube ama tutorials yigisha kogosha ndabisoma pepe cyane niga gushyiramo ama design niga gushyiramo intuze ubumenyi buraza nubwo wenda mu igare nsaba imbaraga nyinshi urumva guhindukira n'ubumenyi bwinshi umuntu y'umubyeyi atangira gukora ikintu yicaye bigusaba izindi ngufu nyinshi ndabikora cyakizere cy'abandi na lockdown bifashamo akomeza ari yogoshesha ariko target ari kuzamura ubumenyi batangira no kugiraho bakajya banishyira hamwe n'abantu bavuga ati ko tujya mu mugizi ukiyogosha akaba ari igihumbi kandi bose batwogosha twa nta difference reka duteze imbere Meshack bakabikora gutyo ari bake bake ubwo ndafata n'ifoto ntago ndaba proud yo kubana na iposting gake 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 nkazibika nkazibika rimwe niga gukora design mbwira petit frere reka nkore design ngiye gukora nzishushanyamo ko ari gushushanya utuntu tumeze nk'inyenyeri ndamuconga neza fata ifoto umuntu arambwiye atari kuzi kwifoto ari nziza kujya utayiposting ndayipostinga gatoya abandi bagenda bayifata bayipostinga bayipostinga avuga ati ibintu niwe wabikoze none ntibabyumva akavuga cyangwa se umuntu araza kogosha aho ukiza ukifotoza ukamwifotorezaho cyangwa aragufasha wenda ugacunga gusa nanjya kubabwira abakinnyi twakinanaga ngo inungirire icyizere akaza nkamwogosha kubera mba ku gisozi agatega moto akavuga ati ariko ahantu wogosha neza ariko ni kure ugire niba ari ibintu ushaka gukora shinga saro hafi tujye tuguteza imbere urumva nk'inshuti yawe uri muri bane iri kuri level wenda ntabwo yagutera inkunga vuba ku bakiye saro ariko avuga ati support y'ingenzi nzaza kwiyogoshera kuri saro yawe kandi ni support ikomeye ndavuga nta gitekerezo gitangira kuza gutyo niga ku mushinga wa saro gutyo gutyo ariko mvuga ngiye gukora ibintu na nazi no gukora ntabwo nzashinga saro arango mvuge ngo ni boss njye ku ruhande aha igitekerezo kiza gutyo ndayikora plani neza business plan ndayubaka neza mbona nanone hari ikintu tugomba nkora nirinda kuvuga ngo abantu bazaza kwiyogosha pana kuvuga ngo wenda ngo ni Meshack gusa bazaza na quality ya serivisi ntago nakora agasaro kabi wa muntu yogoshereza mu mujyi ngo akugire impuhwe ngo azi kwiyogosha mu gasaro kabi kubera ari wowe ugerageza kuzamura kariyeri uragerageza nubwo bitaba ari byiza cyane ariko yuza akavuga ati yagerageje reka ngeyo ndatekereza ndagikora mbona kisaba amafaranga menshi abakinnyi nabonye ariko harimo ibikoresho binahenze nk'utu dutebe tw'abana ibi ngibi rero ukuntu byaje nabyo ndaza kubikubwiraho hanyuma igitekerezo nkimara kugikora gutyo abakinnyi baravuga batangira no kubona amafoto menshi ntangira kuba proud postinga batangira kuvuga se nta kuntu wazashakisha ukuntu watangira twe abakinnyi twakwishyira hamwe tukitanga utuntu duke duke byuzu ukaba ushinze agasaro muri karitsiye ukaba witeza imbere abakinnyi bakora akagurupe bishyira hamwe n'izindi nshuti zisanzwe ariko kubera life y'abakinnyi nabizi muri lockdown ntabwo imeze neza muri na corona ntabwo bahembwa neza ntibyabagendekera neza ntangira kwegera za nshuti nyine zinyumva za hafi babwira igitekerezo mfite ndavuga ariko sindi kubegera ndi zero hari utufaranga mfite dukeya 300,400 mu nkomereho ndebe ukuntu mbigenze agahita yumva arabyishimiye noneho ntera step ndavuga kubwira umuntu iki kintu ntarabona n'inzu ashobora kuvuga atarayampa garanti niyihe ntatangira mpita ngiye nafata risike nishyura inzu y'amezi atatu ari ngiyi turimo ku muhanda yego ngira imana ye nyabonye mpita nyishyura nta n'ikintu kimwe kirimo mpita ndayifana avuga ati ngiyi inzu nayishyuye contract ngiyi ariko dutangire step byibuze nshyiremo miliwari imwe niyo nazegera sabe sinzamwegera ari igitekerezo gusa avuga ati siko icyo kintu ari cyo ewa ati nari nta kintu nari mfite ariko akagukubise na senkani cyane ijana inzu y'ubwo deja namaze kuri kiyaringa baratangira bikoramo barishima tuba teye step nziza location baranayikunda ahantu
n'ahantu ari parking ni ku muhanda ni sawa aravuga ati rero bi pushing bive mu nzira bikoramo gutyo gake gake nibwo nahise mbona ubushobozi shiramo miliwari ebyiri hanyuma igitekerezo cy'abantu kuno cyaje ya business nabwiraga plan nakoraga harimo idea yo kuzakora salo y'abana nayikorera research n'inshuti yanjye inshuti yanjye muri Chicago yaravuze ati hano dusaro tw'abana hari utuntu nyine winjiramo ukabona n'abana bagogosha bari tumodoka ukabona udutente ku kikuta katun nyine ati babagenjo yiga ndavuga ngiye ngo bushobozi sinabona gukora salo ebyiri reka ahubwo mu ntebe zirindwi umunani zizajya muri salo yanjye kona imwe izabiri y'abana ndavuga iki gitekerezo ni cyenda no kuba gishashya hano cyane ku attractinga n'abantu reka nite ngita aricyo ntangiriraho ngira imana ngo urutumodoka mu mujyi tubiri turi kureba hano shaka na stand nyine n'umutekinisiye wo fixaho neza yego ku buryo kagira balance umwana akicaramo nikabe kagwa karakomera kabisa kamera neza gafite udupine niba ngo iyi date umodoka niwe wayizaniye yego udushakira na stand y'intebe nyine bisanzwe yego ndaza ndadukora ewana nito twambere nahereyeho urabona nahanga ku gikuta ubona amastika niki y'abana hano duturanye na salo y'abamama tukigezamo hano abamama bahise basohoka baravuga baradushima cyane baravuga ati umwana wanjye nubwo mutaranatangira murekejo nzaze mume mwogoshe mbona barabikora numva ni byiza numva bimpaye murare ko wenda igitekerezo kidapfuye ubusa ndavuga tuguri babikunze reka ndebe ko n'ahandi n'abandi babikunda gutyo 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 akaza umwana akamugoshiramo akamufotora agashyira kuri status undi mumama akavuga se ahantu umwana yogoshejeze mu kamodoka nihe agenda bandangira bakiriya gutyo ngira ngo ukigera hano wabonye n'abana ko bari baje yano kubera iki tutuntu mbona ko tutuntu byibuze dutangiye gukurura abana ariko mu by'ukuri akamugoshaje yicaye mu modoka atwaye yatwaye yeye enjoying yabuya muri salo logique ya salo ukuntu imeze na hantu umuntu aza akaza afite stress zigashira akaruhuka aza asa naba afite ubwanwa umusatsi bakamusukura agasubira yishimye mbega place ni place yayo y'ahantu umuntu aza akaba free none wavuze uti intebe zirindwi ndabona harimo imwe ariyo iyi ngiyi nicayemo yego niyo ntebe y'abagabo irimo izindi zizaboneka ryari cyangwa urateganya ko ziza muri iyo support bakwemereye hari izo uteganyamo cyangwa dukomeze dusabe muri ba bantu badukurikira bagira uburyo bareba uburyo bihuzahuza ndabizi neza ko abantu bareba Isimbi TV harimo abanyamutima benshi cyane kandi bafasha benshi twagiye tugaragaza bafite ibitekerezo byiza cyangwa bafite ubuzima bubi barimo bagiye babafasha izo ntebe zirindwi zigomba kuboneka birasabwa iki kugira ngo ziboneke izi ntebe zirindwi zigomba kuboneka rero ukuntu bimeze nkuko nabuze ngusobanurira navuze sinazakwegera na indi zero ni nka kwa kuntu umuntu akubwira ngo ufite ikimereho ndavuga ndazikeneye mu magambo make ni ukuvuga ngo nkeneye abantu support intebe kuko n'ubu ngubu ngerageje kukubwira stage ndiho ni kwa kundi abakiriya bari tayari benshi ariko urabona ko ntago salo iruzuye byose ni ukuvuga ngo ngewe ni kurwana yuko umuntu ataza hano akinuba agasubirayo ntazagaruke ni ukuvuga ngo nkeneye za mbaraga z'abantu za ntebe ziyongeremo salo nyine iri full kabisa kuvuga umukiriya araje aje kunshyigikira ariko abonye na serivisi nziza yego Meshack icyo nzi cyose zizaboneka kuba byonyine warakoze ahangaha ukava mu rugo ukaba ufite ahantu wicaye ho gukorera ndabona hari inyuma ho kogereza mu mutwe ho deja haratunganye nzi neza ko n'ibindi bizashoboka ahubwo none ikintu nshaka kukubaza hari benshi batari mu igare ariko badafite umutima wo gukora bitewe n'ibibazo runaka bahuye nabyo mu buzima bikabatera deception ushobora kuba ari ukubura umuryango kubura umuvandimwe kubura mama kubura papa bikagutera deception yo kuba wava wazinuka ubuzima umuntu agasanga yinywera ibiyobyabwenge cyangwa se yirirwa mu rugo cyangwa se arasabiriza n'ubundi buzima butandukanye ariko wowe ubuzima warabuhobeye kabisa uravuga uti ngiye kongera nishakemo imbaraga nkore mbe umugabo nyine ni ibyo bisubizo mbibone by'ibibazo mfite ntabwo ndi kumva neza ahantu kuri imbaraga kabisa imbaraga urumva wabaye paralize igice cyo hasi harimo ibibazo bikomeye cyane reka mvuge ngo ntabwo urakira burundu ariko ukaba ugishakisha ubuzima ugishakisha amafaranga ugishakisha uburyo wakora wakwinovetinga kugira ngo bizinesi yawe igende neza ntucike intege imbaraga ziva hehe
niki gituma utiheba muri make ya ni liste ntagari ikintu kimwe ni liste y'ibintu reba ste ukabyanaliza ko bimeze ngo ngiyemerera muri ango y'umusore umusore ukiri muto wagize ikibazo nk'iki cyawe ntabwo byoroshye na gatoya kongera kuvuga uterekane yakire nkomeza ubuzima nubwo ari byinshi ntazabona mu buzima bwanje ye ndiko byumva icyo ushaka kumbaza ukuntu rero bwabimeze nge nabaye mwisi ebyiri zitandukanye nabayeho dukina basket mu abantu nk'ubuzima nk'ubwo bayemo nyine bwo kwirukanka bwo gushakisha nabwo mu yose ntago biboroheye mba muno mwisi umuntu nyine ukoresha igare still ni ukuvuga ngo nibwo uri mu igare nta kintu kiri extra ntago bakwishyura kubera ntago ubuhembwa kubera uri mu igare urafightinga nk'uko umuntu wirukanka na fighting urumva noneho ikintu bafite look z'ahantu habiri hatandukanye noneho nkavuga mu buzima ndimo bwo mu igare ikintu cya mbere ngomba gukora hari kutagira ikintu nabanje kubona nabanje kuvuga ngo abantu ukuntu babayeho muri nature abantu ukuntu babayeho ntago bagufasha naho utari kugerageza ni ukuvuga ndi muri position nk'ini imbaraga z'abantu ariko ntago bakugira impuhwe just gutyo gusa icya mbere nkuko nahereka nigeze kukubwira ikintu cya mbere kwanga kuba burden ku bantu kuba umuzigo kuri famiye kuba umuzigo ku bantu kuba umuzigo nyine ku gihugu kuko usigara wumva ko wowe bagomba kukutu nyine uri responsibility z'abantu kukwitaho ndavuga icyo kintu Imana ikimbabarire imfashe kukirinda kandi koko nabonye ko gishoboka iri kugerageza abantu barabikunda ndavuga icyo kintu cya mbere kutaba umuzigo ku bantu ngiye kugerageza icya kabiri buriya ntagarugu ikibazo mfite nubwo ndi kugerageza gutya ntago mba nacyoroheje ni kinini kiri tafu sometimes ikintu kinandusha n'ubushobozi ariko ngiye ndeba ibyo ngomba gukora ibyo mbasha gukora ibyo aribyo mu bintu sigaranye ni nk'uko waba ufite amazi mu gikombe yuzuye akameneka hagasigaramo igice wihebye wabibara nk'uko wavuga ngo amazi yashizemo ariko ngiye kuri lisite y'ubushobozi nari mfite nk'ikina ikibazo nagize ntabwo cyabumazemo rwose ndetse n'iyi baba shop no kogosha ntabwo ariyo ubushobozi bwanjye mfite gusa mfite ubundi kuri lisite y'ubushobozi hari wari ubundi bwinshi ahubwo iki ni kimwe mbaye ngize mvuga ati nicyo wenda cyanyura mu message byihuse cyoroshye kugikora hanyuma ku kibazo wambajije hari ikintu bita nyine Imana igidusaba kuba grateful kuvuga ngo nimba lisite nayo mfite atakayemo byinshi reka nshime Imana ko byibuze nanjye hari ibyo nsigaranye amaboko ubwenge akisida ikintu cya mbere akisida narimbya umutwe uri hafi y'ipine ndimaje na se y'ukubita hari umuntu ukubita ugira ikibazo ku mutwe ukanibagirwa ukahura n'ibibazo byo kutibuka byabaye gutekereza logique mbona ko muri akisida nari ndimo mbona narahuye n'ibibazo birenze ibi ngibi none bigahita bimpa ya positive nyine look y'ubuzima kubona ya perspective y'ubuzima ukuntu nyibona mu babitandukanye umbona gutya ariheba ariko jyewe nzi ahantu navuye hari dangerous icyo ni ikintu cya gatatu nkubwiye cyo kuba grateful nibona kubonye akiheba umubwira iki nk'abandi mwiganye warimo wowe nabashatse harimo n'abateganya ubukwe iyo akubonye akiheba cyangwa agacika intege wowe umubwira iki uzi ikintu kiba kiri tafu muri situation ya lukuru uva mu modoka ugiye mu igare ukabona abantu isura isejima ngo yibabawe umwana w'umusore yarapfuye bigeze gute buriya buzima nyine bakubara nk'aho ubuzima bwavuye hejuru bugahita bushatinga down ya avuga ati ukumva komanteri umubiri ni ubusa ziriya komanteri sometimes ntabwo ziba zubaka zica intege noneho ikintu kiba gihari rero ni ukureba ese uriya muntu abivuze afitiye perspective ashobora kuba yimajina ari mu mwanya wanjye uko iriya look akaba ariyo agaragaza ariko biriya bintu iriya look agaragaza ziriya comment ntabwo zidefining iyi case ni ukuvuga ngo ikiba gihari ni ukuvuga ngo ntumufata wenda ngo umubwire nabi kuko byitaho cyane birakudistractinga mu mutwe cyane ukavuga ati uriya muntu nubwo agize iriya comment nikabibona ariko siko biri noneho ukaba cool ukabireka ukaba nyine ukagira attitude nziza buri igare isaba kugira attitude nziza pe atari ibintu byari byo kuvuga ngo uburyarya cyangwa byo kurenzaho no ku understanding biri hejuru noneho icyo ni icya gatatu ngo ndi gusobanura bya bintu byose bituma udacika intege kwanga kuba umuzigo ku bantu kuba grateful kuri famu ku mana ikindi cya gatatu
ndi munsi ya modoka ajya ari bitekerezo byanzagamo hazagamo cyakintu cyo kuvuga ngo na ari ya conversation girana n'Imana cyambere wisaba uvuga Imana mbabare simfe mbabarire ntabare mbabarire kuba wumva nyine uri hafi gupfa urupfu nyine rugukuru hanyuma ugahita ugira cyakintu kivuga ngo ese ubundi ubwo umpfuye ndi gukina nta kintu sisese nkoze ku isi wumvaga nyine bwa Imana nubwo yanzanye hano yabi irandenganyije kabisa ni nko gukoza ku isi gahita gukuramo no kuvuga usize ukoze ikisa ndavuga rero bya byose mu isi tuzamo dufite ibintu tugomba gutanga urumva tubayeho gutanga kuba naza nka kwigiraho ikintu cyacyo ufite ukakinyigisha ukakinsigira kuko iyo umuntu yapfuye ntabwo babasha kumukuraho ya potential yari afite ikintu cya mbere umuntu aharanira ni ukudapfana ya regret kuvuga I wish iyo mbuza kuba narakoze iki muri y'amahirwe iyo Imana iguha opportunity you go uragenda nyine ukagenda ukafashe opportunity ukataka ikintu cya ari igitabo ushatse banaza gisoma kitwa ngo ni die empty die empty ivuga ngo ibyo ufite byose bisige ku isi nyine bitanze gukora ni ukuvuga ngo regret ikomeye ni ya regret yo kuvuga ngo iki kinangiza amahirwe kugikora sinagikoze hashobora kuza none wa muntu ngiye n'urugero nimba ntaratangiye baba shop ngo niyubake hashobora kuza umuntu uri hafi gupfa ari giye wakeneho wa mugisha kumufasha ndacyaryanye mu rugo icyo gihe uziko cya kibazo yahuye niyo yagira ikibazo yapfa cyakira imana izamba imbaza ya kuvuga ni ukuvuga imana nagize ntago abantu ku isi twicuza ibintu twakoze buriya uzabaza umuntu ushaje cyane ntago aba yicuza ibintu yakoze cyangwa umuntu uhuye n'ikibazo uba wicuza ikintu utakoze amahirwe ubonye kuri opportunity icyo ubasha gukora cyatake lisiti yari imeze gutyo ibyo bintu byose nkubwiye nibyo utangira gutekereza ukavuga ngo reka ntangire noneho iyo stage ari iyo motivation ufite hari utwo tuntu wimvira na reality noneho itandukanye ugera hano ku isi ugasanga isi yewa abantu barirukanka uri mu igare ntabwo umuntu akubera honete kubera uri mu igare ugucuruzaho ntabwo akuvuga ati reka mubwire igiciro cya nyacyo kubera ari mu igare cyangwa uri intebe ya 300 rwaye imbere 200 kandi mu igare nicyo nibyo nyine noneho iyo reality y'ubuzima noneho ugatangira ugafayitinga nayo ubwo ngeze niyo stage ngezeho yego Meshack saro ye iri hafi na controle technique ukihanyubara numvaga nanjye ntarimo ndahumva neza ariko umuturutse munsi yakiye nikubaza umashyashya ari iruhande rw'iburyo yego hanze sinzi niba hari icyapa hanyuma uturutse kuri arena kuri Kigali arena ujya Kimironko ubwo ni ibumoso ukirenga gato umuhanda umanuka mu Gihogere naho ngaho ikindi turaza gutanga nimero ye ku muntu ukeneye kumuvugisha hari abakubuze hari n'abazi yuko wenda byarangiye muri ya mpanuka hari abo mwiganye bakeneye kugira support baguha hari abari hanze y'igihugu tugira diaspora nini cyane nini yitanga ndaza gutanga nimero yawe hari na GoFundMe page bagukoreye abantu mwiganye cyangwa se abavandimwe ntabwo nibuka neza n'umwe muri abo ngabo ariko irahari byose biri pinned hano hasi ku kiganiro nimero niwe wemera kuyitanga iya nta kibazo ni 0-7 84 17 28 okay yeah 0-7 84 84 ubwo ni 84 2 17 28 okay turaza kugenda kugira ngo bigende neza Meshack reka ngushimire ko wemeye kutuganiriza kandi ngushimire ko wahagurutse ukanga guheranwa n'ibibazo cyangwa se na n'ingaruka z'ubuzima ariko ndakubaza ikibazo cya nyuma nirihe somo ubuzima bwigishije Meshack kuva wavuka kugeza none ni iki ubuzima bwakwigishije urebye mu byo wanyuzemo kugeza none ahangaha isomo ni ndabivuga mu buryo buriya ikintu nigeze kuvuga cya mbere isomo ry'ubuzima ukuntu rimeze iyo mbonye gutyo ikintu cya mbere ugomba gukora ni ugushimira Imana dabora ukomeze hari amahirwe menshi yo kuba watakaza ikintu mu buryo bworoshye ubuzima buva ku ijana bugahita bugera kuri 0 byirukansi mu isegonda rimwe agisida igihe yabereyemo nta minota 2 yabaye twakinaga umuntu agahita ajya mu igare ni ukuvuga igihe tubaho mu isi tugifite amaporotinite tugomba guhita dukoresha cya kintu nawe kubwiye cyo die empty amahirwe uba uyafite yakoreshe kore buri kintu cyose ufite umuntu aje akugana ashaka ubumenyi kuri wowe ashaka ikintu ubona ari ikintu wamusigira kimusigire ko ningusigira ubumenyi ufite ubwanjye ntabwo ubushira
ya ni nkugira inama runaka ntago nacyo binkungabanyaho ngewe yacyo kintu cyo kuvuga ngo tanga ibyo ufite byose mu gihe gifite amahirwe ikindi cyakabiri nukugira cyo kuba grateful ku mana kuba grateful ku mana ukagira positive outlook ku kintu cyose ya perspective ku buzima ubonaho ukahereba muri angle yindi itandukanye nturebe ngo uyu munsi byanze biri kuba nabi ariko meke icyo gihe ni gihe gitoya urakizengura kugicamo wemye ko kwa kuno ugicamo nibyo biguhesha umugisha ukurikiraho aha icyo ngicyo ikindi cyakabiri nukubaho nukubana n'abandi neza kuko umugisha ndi kubona ku bantu nukubera ko nta muntu nabangamiye yanwo nabangamiye nabashimye kuba mu cyo gihe nawe ntago byari ibintu binyine bibi yakubana n'umuntu ntago ari kwigengesera yego nukuba wowe ube wowe utange bya bindi ufite ku muntu byatubera umugisha ku bandi niyo somo navugira reka mushimire Meshack wakoze cyane kwakira hano muri salo yawe kandi mwifuriza amahirwe masa mu buzima busigaye buri imbere ya nabashimiye namwe ko mwaje kandi na story mwayikunze abandi bakomeze baze nubwo ibintu bitaragira ku murongo neza yabaze baneze imbere biyogosheshe gutyo gutyo nakeka ko iriya GoFundMe donc hari sekirite y'uko amafaranga natangwa ari wowe uzayakira yego ya iriya sekirite hari na nayiguha sinzi nimba waza no kuyipinga ndaza kuyipininga hano hasi yabo baze kuyibona ya ndabashimiye cyane n'abaturage bose Imana ibahe umugisha courage sawa